Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho Uwiteka usumba byose abaha umugisha abarinde. Uhoraho Uwiteka umwami nyiringabo. Uhoraho Uwiteka umwami nyiringoma. Uhoraho Uwiteka umwami nyiribihe. Abaha umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uhoraho Uwiteka usumba byose. Urukundo ruhoraho. Ese bifite imyuka byose abarebe neza abahe amahoro. Bavandimwe bana b'Uhoraho, ndabifuriza ibyiza biva kuri Data. Namwe bana umubi Uwiteka abababarire mu nzira zanyu. Ntabwo nasobanukirwa ibyo mukora n'ibyo murimo iyo muturuka. Impuhwe z'Uwiteka, impuhwe z'Uhoraho Data wa twese ntabwo zirondoreka. Bana b'Uhoraho, ndabifuriza kugira imbaraga, ndabifuriza kugira ubutwari, ndabifuriza kwihangana, ndabifuriza gukomeza no gukomera, ndabifuriza kujora no gusesengura ibibari imbere, kandi uwitegereza atuje abona ibidatekereza bidatuje. Ugenda gake akemanga kandi atuje aha inzira ibyiruka bihubagurika byihuta cyane, dore ko nta cyihuta nk'icyayobye, kandi bikagwa inzira bitaragera iyo bijya, ariko we abireba. Bana b'Uhoraho, mu bintu binshimisha hano ku rubuga, mu byo twaganiriye, mu byo twize, nshimishwa n'uko uru rubuga rutigeze ruba urubuga rw'impaka n'intambara z'amadini cyangwa ngo rube urubuga rwa politiki. Ibyo byombi ni ukuzimu. Bana b'Uhoraho, nshimishwa cyane bikomeye n'uko mwasobanukiwe urupfu ko atari ikiguherana, ahubwo ko twebwe twabaye mudaheranwa kuko twamenye ukuri kw'icyitwa urupfu. Bavandimwe, iyo umuntu ari mu ishuri ariga, igihe kikagera akaba yahura n'ibizazane bimutsikamira biturutse aho yibwiraga ko haturuka benerivare cyangwa haturuka ingemu,
ku ishuri ukabona havuye icyo utatekerezaga. Aho ngaho niho abanyeshuri benshi iyo bari muri za universite ndetse no muri za secondaire basisipanda bagasisipanda bakaba bahagazeho umwaka umwe cyangwa ibiri kujya hanyuma bakazagaruka bamaze kwisuganya. Mu nzira y'umwuka ibyo nabyo bibamo, hari igihe ubona ushobora gutsindwa. Burya ba bantu bose mwagiye mwumva muri Bibiliya bagiye bavuga bati Uwiteka yacyura umugaragu we, nka wa wundi wari umaze kubona ivuka rya Yesu, ukumva bavugaga ngo Uwiteka yanyura, cyangwa mujya mwumva n'abasaza ati Uwiteka yanyicyurira nkagenda. Burya kujya mu rugo si bibi, ahubwo aho kuguma ku isi ugatsindwa cyangwa ukandagazwa burya wataha. Iyi ni imvugo yanjye nk'umunyamwuka wamenye Uhoraho, ubwenge bwanjye bukeya mfite uko bungana. Nawe igihe cyose nubona uri mu ishuri ukabona hari aho ugiye gutsindirwa, jya usisipanda, jya ugenda wiherere na so, mubanze muganire, akugire inama, ugaruke. Urupfu ntabwo ari irangira, ntabwo ari finalite, ahubwo ni passage, ni inzira umuntu anyuramo asubira mu rugo. Nta mpamvu yo gutsindirwa mu bidafite umumaro mu gihe wakagombye gutsinda. Ndabifuriza kwihangana. Abafite amaso murimo murareba kandi muritegereza, abanamuka bakarambirwa vuba bazagaruka mu gitereko baterurwe. Nanjye njya ngira ibintu. Bavandimwe, uyu munsi reka twige ku mubare wa 21, ariko uyu mubare ndabanza nkurebe mu nzira imwe, ndashaka kuwureba mu nzira byonyine gusa isa nk'iya Bibiliya, hanyuma noneho tuzawureba no mu zindi nzira ebyiri. Uyu mubare wa 21 dutangira nagiye mbabwira ukuntu ariwo dukoresha mu gukora ya rituweri ya rya cupa riba ririmo amazi mwavomye ku ruhande, amazi atemba cyangwa se ay'isoko, mukayashyiramo tungurusumu, mukayashyiramo na feye dororiye cyangwa bay leaves, hakaba ariho n'indi rituweri ndetse ushyiramo n'ibitonyanga 7 by'amavuta ya elayo. Amavuta ya elayo ni olive oil cyangwa se huile d'olive. Umubare wa 21 tuwufatiye ku muntu ubwe ku giti cye, ni umubare w'umuntu witegereza ikiri imbere ye, wamaze gutsinda kwitegereza ikimurimo, wamaze kujyamo, wamaze gusobanukirwa n'uwo ari we, akareba inzira iri imbere. Uwo ntaba akireba ya mashusho mpuzamiryango, mpuzamiryango ni ukuvuga amasano dufitanye n'abantu hano ku isi, amashuti, urukundo n'ibiki, n'abakireba iby'isi nk'umutwaro agomba gukurura akawukurubana cyangwa ukamukurubana, ahubwo aba ageze hahandi Yesu yavuze ati
nimutamera nk'abana batoya nimuzinjira mu bwami bw'Uhoraho. Biriya abana batoya b'impinja ntabwo waza umwanze umureba nabi ngo arakare, aba ari igisekera mwanzi. Bana b'Uhoraho mujye muba ibisekera mwanzi, niyo nzira nziza yo gutsinda. Aha ngaha uba uri umuntu pardon, hano uba uri umuntu wayobowe ukabimenya, ukaba uri hagati y'umwuka mu buryo bwiza, waratsinze ibifatika bibi matière négative. Aha niho ugendera kandi ukorera hagati y'ikibi n'icyiza, udakomeretsa kimwe iburyo cyangwa ibumoso, kuko ibyo ngibyo ari ibisangiwe mu mimerere y'ibidukikije hano muri bisanzure turimo. Umubare wa 21 ni umubare w'umwuzuro ukomeye, kuko ni 3, mu 3 mwarayize ukubye 7. Aha dukurikije Bibiliya. Ariko iyo 3 isemburiza ubwenge bw'ijuru, impano y'ubwenge bw'ijuru, indererwamo y'umucyo Uhoraho. Uwo mucyo ukoresheje kwera kwawo wambukiranya kandi winjira muri byose. Iyo ni 3 bwikube 7, 3 ubwayo murayizi. Hanyuma noneho burya yanguruba 3 ibumbatira umubiri, umwuka n'ubugingo, ubikube 7, kandi biri mu mwuzuro wabyo mwiza. N'ubwenge buva mu ijuru, n'indererwamo y'umucyo Uhoraho, n'ukwera kwambukiranya kandi kukwinjira muri byose. Ntabwo mvuze 7 gukoba 3, mvuze 3 gukoba 7. Hanyuma noneho 21 nanone ni ikimenyetso kiranga icyo bitari superior inconi. Abarenze abo hejuru tutazi, tutajya tumenya, n'abitwa le grand maître spirituel de l'humanité. Abo barimo ba Kirisitu, barimo ba Buddha, barimo mbega abametre bose mwabonye bakomeye bafite ibyo bakoze ku isi hano byiza. Hari n'abandi benshi cyane ba Melikisedeki bande, bose nzagenda mbigishaho uko Uhoraho azama umwanya. Uyu mubare wa 21 urimo impuzanzira y'ihame ry'umuntu ku giti cye, aho bitandukaniye n'igitandukanyo cyo mu isanzure cya 20. Umubare wa 20 aha ngaha nshatse kuvuga iki? Aha ngaha harimo igikorwa cyo gutunganya. Tujye mu mibare. -2 + 1 = 3. Nkuyemo 2 nongeyeho 1 bingana 3. Aha ngaha rero ihame ry'ikiri kimwe cyonyine, icyo kiri cyonyine kikaba kiri hagati y'ibiri mu mwuka n'ibiri mu mubiri bifatika,
icyo kimwe gihita gikora igikorwa cyo guhuza bya bindi bibiri, umubiri n'umwuka. 21 igaragaza umwuzuro no guhuza kw'ibyaremwe byose. Uyu mubare kandi nanone ugaragaza ihuriro ry'ubutatu butagatifu kuba bwemera, aho igisubizo cyabyo kigaragaza iremwa. Tugiye mu murari w'uwitwa Claude de Saint Martin, umubare wa 21 we avuga ko ari umubare usenya buri kintu kishyira hejuru kandi kigamika, kandi ukaba ari umubare ugenda ugera ku mpera z'isanzure. Gusa wenda icyo atamenye ni uko isanzure ritagira iherezo, ati kuko 2 iba yatandukanye na 1, ikaba yabona uburyo bwo kongera kwiyunga na 1 n'ibishaka. Ati uyu mubare werekana injyana n'umujyo w'ibibyarwa nk'umusaruro w'ibiriho ndetse no mu mperezo yabyo mu nzira y'umwuka no mu nzira y'umubiri. Mwananyihanganira, ndimo ndavuga ikinyarwanda ariko bimeze nk'igishinwa. Mwinjiremo mutuze, ubu turimo turavuga mu ndimi, ubundi ndimi nizi izindi barabeshya za shakara baratara plumblemble plumblemblemble no mensonge. Umubare wa 21 ari wo umubare wo hejuru wa 3 mu by'umubiri, ugira n'isano n'umwuka mu buryo bufatika, kandi ukerekana ibyiza byo kwisubiramo ukiyubaka bundi bushya. Uwo ni Eckhart Hosen wabivuze. Gusa uyu mubare nanone werekana gukora mu buryo bwo mu mwuka kandi mu buryo buri hejuru, naho umuntu amenya icyo akwiye gukora, uburyo akwiye kugikoramo ndetse n'igihe akwiriye kugikorera. Aha ngaha nanone ni umubare ugaragaza umuntu uri mu bintu ayoboye. Uyu mubare nanone ni ikimenyetso, ariko ikimenyetso kiri mu mubare kigaragaza Uhoraho n'urusengero yambarizwamo. Niyo mpamvu mu nyandiko z'ibanga z'inyigisho zerekeza ku muntu ku giti cye, uyu mubare bawufata nk'umubare w'ijuru kandi wejejwe. Muri maji ya vodu, umuntu ufite umubare wa 21 abageze ku igarade rya programmetre, umwarimu mukuru. Tugiye muri Bibiliya y'abavandimwe, ibice 21 by'ivanjiri ya Yohana byose bifite imirongo 879. Hariho n'icyitwa Le 21 attributs de la sagesse, yuri by'igitabo cya sagesse igice cya 7 umurongo wa 22 na 23, bakubwira izo attributs izo ari zo z'ubwenge z'impano y'ubwenge. Iyo urebye muri Bibiliya usanga harimo ibice 21 bigize biri mu gice cy'isezerano rya kera
mu gitabo cy'abacamanza. Iyo urebye muri Bibiliya nanone hari impamvu hari impamvu muri Bibiliya muri Daniyeli igice cya cumi umurongo wa cumi na gatatu hari impamvu handitse ngo ariko umutware w'ibwami bw'Ubuperesi amara iminsi makumyabiri n'umwe ambuza. Nyuma Mikayeli umwe wo mu batware bakomeye aza kuntabara ntinda mu bami b'Ubuperesi. Aha harimo ikintu gikaze tukize twafata imyaka nibura mikeya 300. Aha honyine ndababwiza ukuri ntago ari utuntu tw'uburyarya n'utugambo ntabwo njya mbigira nubwo menshi kugira ngo ntage ibyo nahawe niyo nzira ariko hari impamvu umutware w'Ubuperesi bivuga ubundi umutware w'Ubuperesi ninde igikomangoma cy'ubwami bw'Ubuperesi ninde uyu ni marayika urinda amahanga y'abanzi uko uba ufite amahanga urimo ukuba ufite ishyanga bivuze aho ngaho neza uko ufite ishyanga ubarizwamo haba hari na marayika kandi nanone urinze ishyanga ry'abanzi bawe ahangaha bavandimwe niho mu nzira y'amasengesho tutajya tumenya gusenga uko bikwiye ngo tunyure hahandi hagati hadasingirwa n'ibiri iburyo cyangwa ibumoso kuba muri wa mwuzuro wo hagati kuba muri rwa ruzigamo hagati entre le bien et le mal entre la lumière et l'ombre kuba mo hagati mu kabwibwi ntabwo utasengeye mu kabwibwi nibwo uvuga ngo kwa mu isengesho ryanjye ndumva ritagenda ngo ndumva ngo satani ngo yari itangiriye nuko uhagaze ahadakwiye kandi uhagaze no mu buryo budakwiye uravuga n'ibidakwiye murasaba mugasaba nabi mujye muri Yakobo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi baratera mukajya gute ntimuronke kuko iyo uri ahakwiye hagati y'icyiza n'ikibi isengesho ryawe ntabwo rizamo guca urubanza ariko twatwawe no guca imanza ku buryo n'iyo dusenga duca imanza dawe undi dobera bakambonera dore bareba bashinze amenyo kuna wapi vugana na so mu rukundo irengagiza iby'iburyo n'ibumoso mubwire uti dawe niba ubona ngiye gutsindwa nyura nzagaruke mbikore neza umaze kungira inama nta mpamvu yo kuguma aha ngaha cyangwa umubwire uti dawe ngira inama mu rukundo rwawe rukuvaho runzaho mu busabe buhoraho bw'umwana kuri se ndagutabaje mpagaze he mpagaze mu ki mpagaze mu biki ibi birangerekeza he ese ndahakwiye n'iryo ryo sengesho ukwiye kuzamuka uratangira usaba ibijumba n'ibishyimbo uratangira usaba ibiceri usaba imitiyu urasaba tagisi urasaba iyo ni yayindi yo muri Bibiliya ihora inabacunga ngo iko bete ishyire mu muriro Yakobo yamaze inshuro eshatu imyaka irindwi arinze umukumbi wa nyirarume Labani kugira ngo abashe kubona abagore babiri n'abajakazi babo babiri
abo baja akazi burya baje no kuba ama concubine cyangwa concubine cyangwa se inshorekezi, niko byari bimeze nako ajya babibabwira. Iyo wabaga ufite umugore urimo utendera, wabara kumutendera ukamutsindira, hari ikintu cyabagaho umujakazi yabaga afite nawe yabaga uwawe kandi akabiha bara ryawe. Iyo urebye ahangaha mu itangiriro cyangwa mu ntangiriro igice cya 29 ku murongo wa 15 kugera ku murongo wa 30, haravuga ngo Labani abaza Yakobo ati, kuko uri mwene wacu nicyo gituma unkorera ku busa, urashaka ko nzaguhemba iki? Kandi Labani yari afite abakobwa babiri, umukuru yitwaga Leya, umutwe umuto yitwaga Rasheli. Leya yari afite amaso atabengerana, ariko Rasheli yari mwiza wese no mu maso ari heza. Yakobo abenguka Rasheli asubiza Labani ati, ndagutendera imyaka 7 uzanshyingire Rasheli umukobwa wawe muto. Labani aramusubiza ati, kumuguha biruta kumuha undi muntu wese, gumana nanjye. Nuko Yakobo atendera imyaka 7 kugira ngo ahabwe Rasheli imihwanira n'iminsi mike kubw'urukundo amukunze. Labani amutiramo akantu ka kanseri, mu kigande hari umutego bita kanseri. amushyiramo umutego, arabanza gushyingira Leya. Yakobo atebutse kuri Labani ati nshyingira. Yakobo atebutsa kuri Labani ati nshyingira umugeni wanjye, murongore kuko ndangije iminsi yanjye. Labani atora abakwe baho bose, arabatekera, arabagaburira. Nimugoroba azana Leya umukobwa we, aramumushyingira, aramurongora. Labani, mwumve neza, atanga Zilupa umuja we, amuha umukobwa we Leya ho indongoranyo. Mwari mwarongoranyo muntu. Mu gitondo Yakobo abona ari Leya, abaza Labani ati, wangize ibiki? Rasheli siwe natendeye? Ni iki gitumye undiganya utyo? Labani aramusubiza ati, iwacu ntibagenza batyo, gushyingira umuto basize umukuru. Mara iminsi 7 y'uwo tuboneye kugushyingira n'uriya iyindi myaka 7 uzatenda. Yakobo atendera Rasheli indi myaka 7. Yakobo abigenza atyo, amara iminsi 7 ya Leya. Labani amushyingira Rasheli umukobwa we, kandi Labani atanga Biluha umuja we, amuha Rasheli umukobwa we ho indongoranyo. Kokantu murakumva, nanone Yakobo arongora na Rasheli, akundwa akaza Rasheli, anyungwa akaza Leya, ateta kuri Labani indi myaka 7. Aba ngaba bagiye batangwaho indongoranyo bifite icyo bivuga, bose babaga bazaba ama concubine cyangwa se amahabara cyangwa se inkungu, nabo Yakobo yagombaga kujya yikoreramo uko ashatse. Menyihanganira gatoya. Dukomeze uyu munsi, ndi bubabwire no kuri Bikira Mariya amaze kanze mubabwireho. Bikira Mariya yamaze imyaka 70 igihe yazamurwaga, hanyuma burya yamaze imyaka 21 nyuma y'urupfu rwa Yesu, nk'uko hari hashize icyo gihe imyaka 21 igihe Yesu yerekanaga mu rusengero mu ihekaru afite imyaka 12, kugeza ku myaka 33 apfa. Hari hose hagiye habamo imyaka 21, 21, 21. Aha rero bivuga iki? Mariya yamaze imyaka 70
igihe yari amaze imyaka 70 igihe yazamurwaga. Yabayeho imyaka 21 nyuma y'urupfu rwa Kristo, cyo ni kimwe. Kandi hari hashize imyaka 21 hagati y'igihe Yesu yerekananwaga mu ihekaru afite imyaka 12, hagati y'iyo myaka 12 n'imyaka 33 yicwa. Ibyo ni byavuzwe na Maria d'Agreda na Maria Vartorta mu mabonekerwa yabo. Hanyuma nanone nyuma y'izamurwa mu ijuru rya Kristo, Yesu ajya mu ijuru, Maria yamaze imyaka 21 ku isi arimo ari we nyina, icyo gihe niwe wari nyina w'itorero, wanasengeraga itorero rikiri ritoya, rikiri urureri, rikiri uruhinja, abagira inama izo ntumwa zose nyine mu bibazo byashoboraga kubaho. Hanyuma inyandiko zitwa Sermo Angelicus cyangwa Hymne de l'Ange, indirimbo y'abamarayika, n'ibyo byose za Mutagatifu Brigitte de Suède, uyu yabayeho mu 1303, hanyuma ava mu mubiri mu 1373, yaranditse abibwirijwe na marayika, hanyuma yandika inyandiko 21. Izo bajyaga bazisoma mu cyo bita Le Matine, babaye mu muri Gatolika murabizi, muri kuva ya Vadistena, bibuka umubyeyi w'Imana witwa Maria, muri ofisi ya Vierge Maria utarasamanywe icyaha. Muri uwo munsi kandi Yesu yabonetse inshuro 21 ahantu hatandukanye muri Palestina, kugira ngo yerekane yuko yazutse. Hanyuma za Concile Ecumenique nazo zabaye 21. Ya 21 ni ya Vatikani ya kabiri. Hanyuma Mutagatifu Anna na Mutagatifu Yoakimu nibo babyaye Maria utarasame mu icyaha, bamaze imyaka 21 babana nk'uko Maria d'Agreda yabivuze. Mu cyitwa encyclique ya Papa Pio wa 11, umubare wa 21 ni ubumwe bw'abakirisitu. Hanyuma mu cyo yise ubwo bumwe bw'abakirisitu, icyo yise Mortarium Animos mu mwaka w'1928, biratangaje aho ugenda usoma igitabo ibyo yanditse byose ugasanga nta hantu na hamwe avugamo umwuka wera, habe na hatoya. Ariko encyclique ya Papa Paulo wa kabiri yitwa Ut Unum Sinti, ko ugasanga avuga umwuka wera inshuro 21. Hari impamvu buri mu papa aba afite ibyo azanye n'udafite ibyo azanye, munsi twabirebye mu zumirwa. Muri alufabe z'abayahudi yitwa alufabe yitwa Rabbi Akiba, usomamo yuko amazina yose y'Uhoraho afite dimansiyo 21 z'ibihumbi n'ibihumbagiza z'abamarayika. Koko Mana, mbuzi ukuntu bivuga. Ni ukuvuga ngo ngiye kubivuga mu Gifaransa, wenda murabimbabarira mbo sindi bisobanure neza mu Kinyarwanda, ariko tugiye kubireba. Muri alufabe yitwa Rabbi Akiba usomamo ngo tous les noms de Dieu ont une dimension de 21 000 milliards de parasanges et tous sont sertis de couronnes de comètes resplendissantes. Muri byahirwe nabyo nsobanura ntavuga ibitari byo. Maze
igihe umurage w'imyemerere yo mu burasirazuba bw'isi yari irimo itanga inyigisho zivuga ku mitekerereze y'umuntu, hari harimo ubumenyi buvuga ku mbaraga zigishijwe n'abahinde z'ibintu bita chakra cyangwa inziga cyangwa ibyitwa padma. Padma ni lotus. Izo chakra zikaba inkuru ari zirindwi, hakaba izo mu rugero 21 zo bita moyen, donc ari sept majeur. Izo ni chakra zirindwi inkuru, hakaba 21 zo mu rugero, hakaba 49 ntoya, ariko za zindi zirindwi inkuru nizo bafatiyeho bigisha, kubera yuko nizo muri processus initiatique, nzira yo kwigishwa no kumenyeshwa izo nyigisho, izo zirindwi nizo zituma ubyumva neza batagiye guhera muri za zindi, ama ukagenda umanuka ureba na ziriya zindi. Nibyo nigeze kubabwira nti tuzareba n'uburyo hariho izindi chakra nyinshi, hari za inferiyeri, hari superiyeri, hari iziri terrestre, iziri zijyanye ziri hasi ku butaka, n'iziri celeste izijuru, gutyo gutyo gutyo. Hari n'impapuro 21 zigize igitabo cya Alchimie zitwa Abraham le Juif. Hari mu ba Indien hari icyo bita ibigabanyo 21 bya Yamaroka cyangwa 21 division di Yamaloka. Hari icyo bita Osraka Dorakish nazo ni 21, uyu ni wabanjirije Yeremiya, et ce second siège de cette forteresse. Reka turebe ibindi. Muri Amerika y'Amajyaruguru hariyo tribu yitwa Osage. Aba ngaba bagira ibyo bita 21 gente. Aha ngaha izi gente ni 21. Zivuga iki? Zivuga yuko ni umwuzuro w'isanzure. Iryo sanzure rikaba rigizwe n'amajanti 21. Abo ni abahindiye b'abandi babambaye ibintu by'amababa n'ibiki byose, bari bafite ikintu cyitwa spiritualite. Ngira ngo nk'aha ngaha kugira ngo tuyishyikire byadusaba nk'ibinyagihumbi nka 4 cyangwa 5. Bakavuga yuko ayo majanti 21 yamanutse ava mu ijuru akaza azenguruka isi, akaza ahantu hari imibiri y'abantu, ibisigazwa by'imibiri y'abantu bishwe n'inyamaswa ubwazo zapfuye, ibisigazwa rero byari by'abantu n'iby'inyamaswa byose bivanze. Abo bose bari mu rusisiro rw'urupfu bapfira muri urwo rusisiro rw'urupfu bashakisha ubuzima. Iyo ni filozofi iri hejuru. Akenshi bavandimwe, aho twita ko dushakira ubuzima niho urupfu rw'umubiri ruba ruri. Iyo uretse ibyo gushakisha ubuzima no kurwana cyane ukigira inyuma, nibwo ubona ko bari bugarijwe n'urupfu ruririndiriye kugira ngo nujya gukoraho rukubite. Aho ngaho niho habaga abantu bitwaga honga utanondisi. Utanondisi rero utanondisi nibo nabicaga abantu bose bakoresheje iminyaga 4 y'ibyerekezo 4. Nyuma y'amajanti 21 amanutse bajya kugirana amasezerano. Ayo majanti navuze yabaga agizwe n'ibiremwa by'umwuka, bagirana nayo amasezerano,
hanyuma bareka imibereho yabo yo kubaho bica abantu. Nibo bari barishe babandi bari bari mu rusisiro rw'urupfu, ahari hateranyirijwe imibiri y'abapfuye ndetse n'imibiri y'inyamaswa, byose byari byarishwe biri hamwe. Aha ngaha hazamo ibyitwa ibivejuru mu rwego rwo hejuru, tuzabireba mu gihe cyabyo. Mu gihe cy'Abasumeriya, aba babayeho imyaka myinshi mbere y'ivuka rya Kristo, Abasumeriya bari bafite ise w'imana zose bitaga Anu, wabaga ahantu hera cyane mu ijuru. Hanyuma inyandiko z'Abasumeriya zikavuga yuko hari hariho nanone urutonde rw'imana nyinshi zabayeho mbere ya Anu, bakavuga yuko zari 21 z'ubwami bw'izo mana zabayeho mbere y'uwo nguwo Anu wari uriho muri icyo gihe nk'imana nkuru y'izindi. Iyo ni imyemerere ifunganye nk'iyindi yose. Abitwa aba Uwani Nanzu ikitwa Plito Uwai Nanitsu n'igitabo cya filozofi cyanditswe ibinyejana 200 mbere y'ivuka rya Kristo, kirimo inyandiko z'abahanga cyane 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 bari kumwe n'uwitwa Liu An wari igikomangoma cya Wai Nan. Hanyuma bakora inyandiko z'ubwenge. Muri izo nyandiko rero hari harimo ibika 21 cyangwa chapitre interieri 21, chapitre 21 z'imbere zari zirimo ibitekerezo bya Tao cyangwa bya Taoyizime. Harimo chapitre z'inyuma 36, ubwo ni imyigishirize iby'inyuma hanze ku mubiri. Ya yindi 21 ni chapitre z'imbere. Ibyo nibyo bigishaga muri filozofi no taoist zitari za taoisme. Ubu ngubu iziriho zigishwa ni ziriya 21 zitwa 21 chapitre interieur. Muri hinduisme bira by'abahinde no muri buddhisme yabo, icyitwa naraka ni ahantu abantu bajya kubabarira bakababazwa, hanyuma ubugingo bw'abagize nabi babagombye bukajya kwangirizwayo. Bakavuga yuko rero haba imiriro 21 yose ikagira izina ryayo. Muri buddhisme icyitwa taha bivuga wa wundi utabara. Ahangaha akaba ari umwuka waba waravutse uvuye mu marira ya Bodhisattva. Uwo nguwo niwo bita Avalokiteshvara. Avalokiteshvara yavutse avuye mu marira ya Bodhisattva. Hakabaho rero inzira 21 za taha zigaragarira mu mabara muri za asanas posture cyangwa posture za yoga, iz'umubiri ndetse n'inyigisho zo mu mwuka. Umwami Louis wa 16 yakoze fiançailles tariki 21 z'ukwezi kwa mbere mu 1770. Yakoze ubukwe tariki 21 z'ukwa gatandatu mu 1970. Yavanyeho itegeko ry'umusoro wakwaga abaturage barabazengereje, awuvanaho tariki 21 z'ukwezi kwa mbere mu 1782. Hanyuma tariki 21 z'ukwa mbere nanone mu 1784 ba baturage yakuriyeho imisoro n'ibiki byose
baje gushyiraho ishusho ya y'umwami Louis wa cumi na gatanu mu gushimira wa wundi wari warabakuriyeho imisoro. Ariko nanone mwumva kaje kuba wa wundi Louis wa cumi na gatandatu yaje gufatwa ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu 1791. Bamujyanye kumuca umutwe tariki 21 z'ukwezi kwa mbere 1793. Hanyuma ubwo bari bamwishyuye ineza yabagiriye niyo ngiyo ngo ntibakajya mushakisha kure ineza ugirira abo niyo. Babandi Yesu yahumbuye amaso akabarambura amaboko burya yabakizaga ayo maboko ngo bazamukubite ibipfunsi, yababakizaga ubuhumyi ngo bazabone uko bazamureba bakamwitegereza bakamukanurira bakamucira nabo ngabo niko bamera. Ntugategereze ikindi kuri abo. Kuri uyu mwami Louis rero nanone izina rye rigizwe n'inyuguti eshanu iyo uziteranyije n'uyu mubare wa Louis wa cumi na gatandatu. Izo nyuguti eshanu na cumi na gatandatu biteranyije biba 21. Niyo mpamvu 21 yagiye imugarukaho. Fiyansaye yayikoze kuri 21 z'ukwa mbere mu 1770. Ubukwe yabukoze kuri 21 z'ukwa gatandatu mu 1770. 1900 yari yarankwambiyemo. Hanyuma yavanyeho umusoro tariki 21 z'ukwa mbere mu 1772. Hanyuma les indigents les connaissants bazamuye obelisque ya Louis wa 15 tariki 21 z'ukwa mbere mu 1784. Hanyuma Louis wa 16 baramufashe baramuboha ku itariki ahitwa Varennes niho yafatiwe. Varennes niho yafatiwe tariki 21 z'ukwa gatandatu mu 1791. Hanyuma bamujyanye kuri eshafo bagiye kumuca la tete si la guillotine rpa umutwe ukagwa hariya ku itariki 21 z'ukwa mbere mu 1793. Inyuguti eshanu zigize izina rye iyo uzongereye kuri uriya mubare wa 16 bibyara umubare wa 21. Ahangaha ni ibintu ikintu bita correspondance magique. Nza gukora ikiganiro cyayo igaragaza ukuntu wowe ahantu uhagaze haba hari umubare uzagukurikirana uzagenda ukoreraho ibintu utazi. Itariki uzagenda ukoreraho ibintu. Ibyiza ni icyo gihe uzabikoreramo. Ibyiza uzakorera muri iyo tariki ni nayo tariki abazaza kukwishyura cyangwa kukugirira neza mu muhamagaro wabo bazaza kukwica mu mubiri. Niko bimeze. Dukomeze ibyo tuzabireba tuzabyiga ni muhumure Uhoraho nabishima azabimpa ndibashyikirize. Iminsi mikuru yose iba bakunda ndavuga muri za leta nko mu Bufaransa n'ibiki bakunda kurasa inshuro 21 bakoresha icyo bita kano. Nubwo ibyo byakoreshwaga n'ubwami makumyabiri na rimwe ni umubare uranga alfabe 21 z'Abataliyani. Icyo nacyo ni ikindi. Hanyuma burya umuntu mu mikurire ye taye y'inyayo azagira y'ukuri ayigira hagati y'imyaka 20 na 21. Aho ngaho ntabwo bijya biharenga nibwo agira icyo bita taye definitive. Ahangaha nanone mu mashyanga menshi mu bantu benshi mu mirage myinshi imyaka 21 niyo babara yuko umuntu aba amaze kuba mukuru
ashobora gukora ibyo ashaka ntabarwe nka mineri ntabarwe nka ribu. Ni ukuvuga ngo abana batoya b'abakobwa imyaka 15, 17, 10 ningahe bamwe mujya mwita ribu, ngo uriya mukobwa ni ribu, baba bashaka kuvuga ko umukozeho ribu yaguheka. Bajye babaheka nimutwara abana b'abandi, abo bana nyine nibo bamubajyana ribu. Aho ndayishyigikiye ijya ibaheka bien. Aje umwana w'imyaka 14 uramusambanyije, ribu irakwereka ko nta mikino. Ibyo bintu ribu, bravo. Hanyuma corps astral y'umuntu itangira kuba developpe neza kuva ku myaka 14, ariko corps mental umubiri ora y'imitekerereze ifata ishusho neza ku myaka 21. Ikindi abazi icyo bita acide amine burya ziba 21. Hanyuma turebe kare magique ya 21. Ufate gatanu uyandike, imbere yayo wandike 12, hirya wandike 4. Nubiteranya biraba 21. Munsi ya gatanu wandikemo 6, hanyuma munsi ya 12 wandikemo 7, munsi ya 4 ushyiremo 8. Iyo 6 na 7 n'8 nubiteranya biraba 21. Hanyuma munsi ya 6 rero uhashyire 10, munsi ya 7 uhashyire 2, munsi ya 8 uhashyire 9, 21. Iyi mibare uko wayiteranya wakora x biraba 21. Wahera iburyo n'ibumoso, wamanuka ku murongo horizontal, wakora imirongo vertical mu nzira zose ni 21. Iyo totali ni totali y'imibare 6. Ibanga abantu batajya bamenya, hari imibare 6 y'ibanga abantu batajya bamenya, tuzayireba. Ntabwo ari ngiyi kare majike mvuga, hari imibare 6 y'ibanga abantu batajya bamenya. Iyi mibare iyo umaze kuyimenya, ubuhanuzi bukubera mu gipapuro, bukubera ku mase inka itaye, umuyaga urahuha ugahanura. Bavandimwe, ni ibintu byinshi Uhoraho azabibaha, muhumure. Iyo mibare 6 buriya iyo ufashe rimwe ukongeraho 2, ukongeraho 3, ukongeraho 4, ukongeraho 5, ukongeraho 6, bibyara 21. Kandi iyo rimwe kugera kuri 6 niyo iba kuri ka kantu bita ka kantu bakinisha rodo murakazi. Ako kantu bakinisha rodo ka kandi bita ka 6 kariho umubare 1, 2, 3, 4, 5, 6 bikagira umubare wa 21. Ntabwo ari pari hazari. Kandi buriya kari akantu gakoreshwa no muri maji. Muri Bibiliya umubare 21 ukoreshwa inshuro 7. Nk'uko twabivuze mu Ivanjiri ya Yohana, ikoresha imibare itandukanye 21, ariyo umubare wa 1, umubare w'8, umubare w'10, umubare wa 12, wa 15, wa 25, wa 30, wa 38, wa 46, wa 50, uw'ijana, uw'ijana na 53, wa 200, wa 300 n'umubare w'5. Mu Ivanjiri ya Matayo ho usangamo imibare 21 itandukanye nayo, ariyo umubare wa 1 kugera kuri 7, umubare w'9 kugera kuri 12, umubare wa 14, umubare wa 30, umubare wa 40, umubare wa 60, umubare wa 77, umubare wa 99, umubare w'ijana, umubare w'4, umubare w'5 n'umubare w'10. Ivanjiri ya Mariko ikoresha imibare 21 itandukanye, ariyo umubare wo kuva kuri 1 kugera kuri 7, 9, 10, 11, 12, 30, 40, 50, 60, 100, 200, 300, 200, 400, 500. Hanyuma imibare
umubare wa 16, umubare w'2000, umubare w'5, umubare w'2020 ikoreshwa inshuro 21 muri Bibiliya. Tuzabireba muzumirwa twahereye hirya tuza gake gake. Hanyuma ijambo marayika riboneka inshuro 21 mu kanwa ka Yesu Kristo, ariko akavuga abamarayika abivuga inshuro 21. Ndavuga Yesu Kristo abivuga inshuro 21. Hanyuma ijambo umwuzure ni na astre nyenyeri bikoreshwa inshuro 21 muri Bibiliya. Hanyuma mu byahishuwe ijambo ubutware cyangwa pouvoir de décision ou d'agir par opposition à puissance riza inshuro 21. Mu isezerano rishya titre 17 zose zifite 21 gusa. Muryoherwe witeka arindi.